kubwira ikintu kuko nyine nimwe mwaje hano kuri live urumva nashaka kubabwira ikintu satani cyangwa se umwanzi ari kuduteza kwita ku buzima bw'abandi no kubya abandi ariko nshuti yanjye wabanje ukisuzuma wowe wabanje ukisuzuma wowe wowe ubwawe wowe nkawe ukareba icyubura ukareba icyugomba ukareba ibaze ko tugeze muri October itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 umwaka ugiye kurangira ibyo byose kuri hano ufite amadeni ufite ibyo utaruzuza ufite ibitaracamo ariko kubera ko satani ari kudushuka turi gutinda kubya abandi kandi uzarebe igihe cyose umuntu akoze ikiza ntago bagitindaho ariko igihe cyose bazanya akantu kabi bagatindaho nawe ugasanga uri ku wasting time yawe uri muri inzoka ibaze nawe umuntu ushobora kuza kuri live yiguriye amayiniteye inzoka mu nzu inzoka mu cyumba so inzoka nibiki byose nibiri kukurangaza wowe be careful wowe wakira makuru wowe ukurikirana ibyo bintu byose wowe wakira ibyo bintu byose umenye yuko ideni ryawe imyenda yawe ntabwo izishyurwa nuko watinze kubya abandi nge ndumva wakwicara ukavuga utukwezi kwa 10 mana ngirira neza kuko buri muntu wese azagenda yivugira imbye nukuri nta kizamini na kimwe uzajyamo ngo bakubaze ibya gahongayire nta kizamini na kimwe nzajyamo ngo bambaze ibya Roda Claude uri kumbaza ngo none se barakubeshyira niba batazakubaza ibyanjye urambaza ibyanjye kubera iki nibyo ndi kwigisha mureke kurangazwa n'amatiku mureke kurangazwa n'ibitabareba ese iyo mbaba iyo ngize igisebe nkagira nya nkishima niho babara cyane njye babara ariko watinze uri kubabazwa n'ibitakureba uri kubabazwa n'ibitakubakira uri inzoka kuri byo uri igiki kuri byo niba ndi inzoka se wenda nawe uri urukwavu nawe uri intama ibaza ariko abantu mufite ubwenge koko rero narinje kuguhitura nkubwira ngo ugire ukwezi kwiza uko kwezi kwawe nuvangamo inzoka kurakubera inzoka uko kwezi kwawe nuvangamo amati kukanaka yagize gutya ese abikoze byo wowe ukora ibingana iki kanaka yagize gutya kanaka yakoze iki ese abikoze wowe wakoze iki ese ayo makosa ibyo bintu byose kanaka yakoze wowe wakoze iki niko mw'abantu umwe ntabwo rero duterwa intambara n'abavuga abaterwa intambara n'abavuga ubwo ntaho mugera rero narinje kugira ngo nkubutse yuko umwaka ugiye kurangira darling sweetheart happy new month kanura cyane ongera ubwenge hari ibintu byinshi biri kubabaza abantu ntibitaye ku bindi he inzoka kanseri kunanuka kubyibuha gukora iki ese te fe kwa ngira koko oya n'ukuri nge ntago nta kibazo mfite meze neza abo turi kumwe barabizi nta kibasha kurogoya umugambi w'Imana ibyo nkora byose birahawe umugisha ariko ndi kubabazwa n'umuntu gutunga inzu ubu tuyisenge gutunga inzoka mu nzu wowe se utunze iki basanga ufite n'utube bantu dukora utwo ngutwo ariko witaye ku nzoka wibagiwe yuko uri umusore ugomba gutera imbere ukava ku rwego uriho uyu munsi ukagera ku rundi ukaba uri mu nzoka niko satani akora nubwo nasekera ku munsi w'iryinyo n'ari umunsi w'iryinyo ubwo niko nayogeje ariko mind your business you guys nukuri nge ndi guterwa gahinda ubutera imbere ateye imbere abantu bari busy abantu bari gukora barashaka iterambere barashaka kugira gute wasanga abo ngabo bagenda bavuga ibyo ngibyo nayo kugura amayinite byari ibibazo so nushaka kuguhitura rero ku kwezi gutangira kugira ngo ubashe kumenya aho ushyira ibitekerezo byawe kugira ngo umenye ngo wiririre thank you so much uyu muntu yanditse ibintu byiza ati yesu yaravuze ngo mwiririre buri muntu wese afite umutwaro wo kuri iyi si gahongayire ntabwo utesha umwanya aho kugira ngo wicare uganire n'umuryango wawe uri muri gahongayire uri muri ba kanaka nagushaka kuvuga bagenzi banjye
paje yangira za kuvaho hajye hiyundi gusuzahura muri ubwo buzima bizagenda gute eh niyo mpamvu iyo umuntu akubwira ubusa uragenda you don't join this life gosh t'es sûr que je dois arrêter OK amasaba mpara rangiye kuko mfite ibindi bintu ndimo gukora ariko mureke kurangazwa ya ni satani ariko noneho ngiye kubabazwa n'umuntu kandi kubabazwa n'umuntu ushobora gufata akirwa mu nzoka no kureka nkubwira aho utinze ibitekerezo byawe no musaruro uzabona n'ukuri tugerageze ngo wafungishije ngo wagize gutenga umuntu nese niyo yaba ari ijana ntabwo yaba ari igihumbi oh umuntu yagutwara akantu kawe wakoreye tuvugisha ukuri nubwo ibyo bintu ngo bitoka ngo yarafungishije ngo yagize cyangwa yabitse amahitamo yanjye cyangwa se ibyo naba narakoze bizakuba kiriki kirageza uyu mwanya ukoresha wumva iby'inzoka wumva ibyo umwe adatagezeho wumva ibiki ukoresha ushaka amafaranga yo kubaka gura amabati gura isima gura amabuye ejo bundi utazanyagirwa bakabura naho bagushyira si ibyo mama kiri uyu mwanya nk'umuntu w'umujene ukuramo ko umufuka ukore uku kwezi kwanjye numvaga nshaka kukubwira ngo happy new month ndi abantu bazahanga n'abantu gusa byanze byarabasenye ariko humurashiri ntabwo uri wenyine ntabwo byanze kuko reka nkubwize ukuri nta kintu na kimwe nta message umuntu yakwandika nk'uyu nguyu ngo amadiru reka manze kwanza mukure mu bana b'Imana mushyira hagomba kujya urumva nta jambo na rimwe nta message niba ikintu cyose umuntu yakora gishobora kubuza umuntu intege okay rero reka nze mbanze nkuri icyo ngomba gukora nazi hari shamanye fi baragura sizo bakuye hehe abantu baraho ngaho ntibashaka kwiteza imbere abana b'Imana turiho turatera imbere turiho turumva ikimana ivuga naho bitaciyemo turi kwisaba ngo dufashe mana bicemo kandi muzi cyakuzana abantu bararushye pe abantu bararushye barushya n'abandi satani ari kubagora muri kugorwa n'ubusa urumva muri kurushywa n'ubusa kandi ibibazo ni byinshi birambabaza iyo umuntu adafata umwanya ngo yiyubake uzasanga abandi bagusize muri isi iwana muri isi basi n'arabarati na batobiya muri isi turimo turiwe mais on va faire des viandes quand même. Ça reste 5 minutes. Mais 5 minutes. 5. Il y a magnifique qui est là, au fait. Icyagata turereka nyivuga icyambere nakibabwiye ni ukuva mu buzima bw'abandi bantu ukajya mu buzima bwawe kuko muri wowe niho harimo imbaraga zikomeye ibyo utashoboye uzaba ubigera ibyo utashoboye uzabigera hari uko wabanje kubireba muri wowe icya kabiri ahantu utinze ibitekerezo byawe n'utinda kwa kanaka bizakuba hano rero ibantu umwanya n'amafaranga uri kumbwira ngo umwanya urarangiye anyway thank you so much ndashimira abantu mwese ndamuhise mbona team production mwarakoze cyane kumfata neza merewe neza ahantu mwashyize nahakunze ndi muri retraite mwampaye akanya gato yo gukora live ndayikoze ariko ndabashimiye hama nshimira abantu bose turi kumwe mu gitaramo kuri uyu wa gatandatu Ton Hotel Avenue Louise hari ibintu bidasanzwe muze tucelebrating Imana turirimbira Imana turamye Imana ijwi rirahari urumva bigende ne biju barayinyaka mu kanya warampaye iminota mike ya kame urumva nta kintu kiryoha nko kuba muri retraite nk'iyi ngiyi ndimo abantu bagukunze witaweho n'aba biju ba magnifique team production yose turi kumwe retraite ni tuse ugasanga rero abandi bantu bari kunanizwa nibyo batafite anyway abantu turi kumwe kwa gatandatu Imana ibahumugisha mbafitiye amakuru meza cyane ndibuze kuyabagezaho
ndayabagezaho vuba cyane, tuzahure ton hotel Avenue Louise, ndabibona ababiju bazaharara ba magnifique bazaharara. Hanyuma samedi mu gitondo ku cyumweru tuzagira meet and talk breakfast. Imana ikomeze ibahe umugisha, ibagirire neza. Samedi ntuzabure, ariko se uza myanya mu kanya baraje bayifunge. Ils ont fermé déjà le ticket du concert. Ah, c'est ok. Bijoux, réserve vidéo. Je guille. Guys, umutima wanjye uranyuzwe, umutima wanjye urashimye Imana kuri mwebwe mwese mumbwira muti murankunda, nanjye ndabakunda, urukundo n'imbaraga, urukundo ruranesha. Ariko ijambo nabasigira ry'Imana nuko kubera yuko umwami Imana azadutabara, niyo mpamvu tutamwara. Ijambo ry'Imana abana bano ndabakunda cyane baje. Ijambo ry'Imana rero n'ubuzima. Nari mfite icyumweru cyitwa Rema Week. Imana yaremye ibintu byinshi cyane, byinshi cyane. Yaremye ibyananiwe kuremeka. Ijambo kandi rikavuga ngo ega biremwe none ahangaha, biremwe none ahangaha. Shimi Imana rero yuko hari ibyo iremye kandi kabirema none ahangaha. Uku kwezi rero numvaga nshaka kukubwira ngo happy new month, happy October, happy new month. Team production amatike ni nkaho ya simbizi, mujye kuri team production ubaze ko amatike agihari. Nge ntabyo nzi ariko zishobora kuba zigiye gufungwa mu kanya zigiye kurangira. So rero Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Je réserve ma voix pour le 5, c'est vrai, je dois franchement niba Clémy, merci beaucoup, je dois le faire. So uku kwezi rero Imana ibahe umugisha, umwami Imana azagutabara, niyo mpamvu utamwara. Uku kwezi ukwinjire mutarangaye, turabira igihe gitoya kugira ngo turangize umwaka. Utazarangiza umwaka abandi bariho barasoroma, wowe urimeze urye kubera ko wasize ubuzima bwawe aho butagomba kuba. So yewe ubuzima bw'iburayi sinari mbumenyereye, bw'abazungu hano bakubwira amasaha makeya nijya kuri live nka flowing, ariko biranze. Happy new month and God bless you. Umutima wanjye uranyuzwe, kwifurije ibyiza. Icya kabiri munakibuka, icya gatatu nacyo ukomeze wizere Imana. Iki cyumweru turimo rero cyitwa Victory Week. The Victory Week is here, so I want abashaka insigaje ndazikugurira zose bijo. Yes, Imana iwa umugisha. Ariko nago nasoza ntababwiye yuko tugomba kwirinda. I'm leaving my lovely. Nago nabarangiza ntababwiye yuko tugomba kwirinda mu Rwanda hari icyorezo, ariko nago tugomba guterwa ubwoba, ariko tukurikiza amabwiriza, twirinde gukoranaho ibyuya kugira gute biriya byose duhabwa na ministeri, tubikurikize kugira ngo tutarwara. Ko ndagukeneye uko waba umeze kose, I need you in the future. Mu bimana izagirira neza, nawe ugomba kubamo. So have a great ye baba we nzi yaranja nze kuri live idafite amategeko n'amasaha aramatiko. Ok, je finis, c'est juste une minute. Est-ce que je peux prier en moi? Je prie. Ok, Dieu vous bénisse. Imana iwa umugisha, kandi Imana iwa umugisha cyane cyane. Ku bindi bisobanuro bije arahari, team production irahari. Ari ninge wabwira bamunyangira ibyo nzagaruka mfite umwanya, bamunyangira ubwo nyine sibwo ntago baba bakunda, ko nta kintu kimwe gishobora gutuma nanga umuntu. Kandi abantu badukunda bose nta nubwo ari hano tuba twarahuye, ntimukangana abasheri. Love wins. Shaba manyifuro n'ukuntu umeze. Najyaga nkora live nta kibazo, ariko ubu ngubu iminota. So mwihangane rero, ngize mu kindi gice. I'm going to do ngiye mu zindi gahunda nyine. Est-ce que je peux prier en moi, juste prier? Mana nguhaye icyubahiro kandi ndagushimye ku bantu bose twa turi kumwe hano kuri live, gusabye umugisha kandi nta ntwaro bacuye kuturwanya izagira ikintu twara. Uri umurengezi wacu, uri umuremyi, uzi byose kurusha uwo ari we wese. Ndagushimira ko ngihumeka umwuka w'abazima, nkiriho ngihumeka. Ntabwo nzareka kuvuga ineza yawe uko naba ndi kose, naba ntuje, naba ndi hasi, naba ndi hejuru, naba nazamuwe, naba ntazamuwe, mu bihe byose uri Imana. The Bible says that God is good all the time, even in this time. God, you're so good, you're so amazing. Gira neza abankurikiranye, abarushye baruhure, abababaye ubanezeze, kuko uri Imana inezeza, narabibonye. Ndagushimira uko twabanye, kuko gushakaho ubuntu bwawe umuhe, kandi ukomeze ubane nanjye. Imbaraga zawe zibe byose, kuko sinzarambirwa, sinzaceceka kuvuga ineza yawe, kuko nyibona uko bwije n'uko bukeye, mu izina rya Yesu, amen.
Amen, amen, amen. E life is saving. Oh, why? Nubundi abantu bakunda content bakuye hano bayitwaye deja ariko Imana ibaho umugisha kandi igihe cy'ubuhamya ni kingi. Happy new month. Ukwezi kukubere ukwezi kukubera ukwezi k'ubuhamya kandi kukubera ukwezi ko gusingira ibyo Imana yakuvuzeho kandi wirinde cyane kuko turi mu mpera z'umwaka. Rero nawe icyo wasabye Imana ikiguhe ariko nawe ni igihe cyawe cyo kwita ku byawe ugatunganya ibyawe ukita ku byawe kandi Imana irahari kugira ngo izakugirire neza. Kukwezi rero ntikukubera ukwezi kukurangara kuko Satani arangaje benshi kuko ngo yazanywe no kwica, kwiba ndetse no kurimbura. Ariko nshima Imana yuko ivuga ngo nzi ibyo nibwira kutugirira, irabizi ngo ni byiza si bibi ngo tureme mu mutima w'ibyo tuzabona hanyuma. Impamvu itabitubwira ni ukubera ko ibizi ko ari byiza kandi bizadufasha mu bihe bya I've been moving.